Hano munzofere ka tuganire n'abafana ba Rayon Sports nabo batubwire uko biteguye ibirori byezo cyangwa se umukino derby ikomeye cyane ku munsi wo kuwa gatandatu. Of course ne nabo abazaba bakiriye ndavuga ikipe ya Rayon Sports hano murabona ko bambaye na jezi nziza cyane umusaza babita bandise njye banyita ku bw'Imana Juma ndu mufana ndu mukunzi muri make ya hanyuma Juma ko mbona kamurara rigaki ejo apero rayiva mu nzara mumpira muri make birashoboka ya ubwubwe ngo reyizatsinda aperi twaba twirengagije ibibera mu kibuga ubu nge narakinye umupira ndabuze ndabizi ibyibera mu kibuga ni byinshi cyane sibyo ariko ku rupapuro abantu benshi bahereza aperi amahirwe ariko ngiye siko mbibona ya urabibona ute rero nge uko mbibona nabo navuga ngo Rayon ukubganye kubw'insinzi nge nabona Rayon yatsinda bana ko tutibagije nibibazo Rayon Sports agiye ihura nabyo Rayon Sports ifite ikibazo cy'abakinnyi bavuyemo namwe murabizi ni ibintu biba biri bigaragara n'abakinnyi bari gukina abenshi ari abasimbura ariko raga ibyo wagenda ubyitwaza uri umupira n'amaguru abiri kuri abiri sibyo nge ukubganye rero ndifuza nk'umukunzi kuri Rayon Sports yatsinda wenda kugira ngo shampiyona igira ikepere itazamu itagenda yiraye yonyine hayo urabona amanota 10 havuyemo mwatatu hasigara arindwi apere ifite kunganya umukino umwe Rayon igatsinda gatasigara amandi amanota makeye nago rero na kubwira kuri apere igikombe yari yagitwara oya nago cyari igikombe kitaragenda nago cyari cyagenda rwose Anyuma musaza namwe mugerageze mutwegere nitwa bande yewe nitwa Patrick Yego Patrick tugusanze hano mu nzove wari waje kureba imyitozo Yego wenda ari ubwo bidakunze ko umuntu ayireba ariko byibuze ushobora kuba ukurikirana ikipe yawe cyane cyane ni match ku munsi wejo mwiteguye mute ikipe yawe ufite icyizere kingana iki ubyukuri ngiyewe nabwo mfana Rayon Sports ngiyewe mfana APR uri waje gushungera se ni muri karitsiye ni munsi y'urugo ntabwo kugera kuri stade kirenga byanyorohera iki kigoroba kandi naho urabona bakoze nabo nkabo bafunze ntabwo byakunda kureba iminyitozo ariko kuri match ho turi tayari kujya kureba uko amakipe akubita ni derby ni derby ubwo navuga ngo uyu mwanya ni 50-50 ariko igikona kiba kiri hejuru n'ubundi n'imimerere yacyo ntago kigenda ku butaka kiraguruka kiraguruka amanoti 10 Rayon yitwara neza ishobora kuzabona nka draw ariko bya bindi by'abafana nibatukana biriya bitera apere ishaka cyane nibagenda neza ntibagire amagambo mabi niba kurese aperi ishobora kuzoroshya ibintu ariko nigira ibintu birebire cyane kizamanuka gikubite nikizazira ariko se k'imikino y'imikino ibaye itatu udakoramo urashingira icyo uvuga ko byibuza ku munsi wejo uzigaranzwa Rayon Sports imaze iminsi gutsinda uribuka ko kuri Adiri yari imaze kuba hafi irindwi twari tumaze kuyikubita irindwi idakoramo itatu rero ntabwo ari myinshi kandi muri shampiyona ndumva muri match ale twaranganyije match returu ikibabaje gusa wenda gishobora kugira nuko ishobora gutsindwa kazana bya bindi nta cyonyi kundira nuko itakivuga ko bayibye ariko ishobora kuzana ngo intege nke ngo bahise no bawojera baruvumbu baragiye ariko ntabwo ari yo mpamvu ikipe yacu turayize ya perifite irejuru kandi noneho urabona harimo bari abana ba Yanike bakuriye ku mbeza cyacu hano yakiniye na Rayo bizi umwana wifi ntabaga zabura mu gitego hanyuma n'uzo yego dusuza wagerageza ku bitego ibitego mvuza inyabika njewe ndabona ishobora kubona gutsindwa nka bitatu kimwe bya pete bitatu kimwe okay wewe urabumva ari bitego bingahe muzakubita apele gusa ngiye kintu nakubwira cyo nk'umukunzi w'umupira wawe ukinye inzi n'uburyo bisaba imbaraga
sibyo n'ukuntu nzi ikintu resport yiteguye n'ukuntu apere yiteguye sibyo ara benshi ngiye ndabazi twarakinanya benshi iriya match kandi uzabimbwira ntabwo izarenga ijoro ibitego bibiri match bibiri kimwe cyangwa draw cyane cyane rwose kubera ko ikipe ikenshi rakenshi resport izaza idashaka gutsinda kubera ko izi kibazo ifite apere yo n'ikipe ifite avantage cyane ivuga ati mfite confidence abakinyi ndabarusha ibi nibi nibi ize isanga igihe nyine igihunga n'ikibi ndabyemera aha ariko urebye kuri experience nago na bose bari muri nuzima sibyo ariko iri amace nabitego byinshi bizabonekamo yego gutsinda cyangwa kunganya okay cyane ngayo nguko rero naye abafana baraga ati no kuvuga tuziga ni 50 kuri 50 byose bizakimurikira inyamirambo ku munsi wejo kwa gatandatu ku isaha y'isakene nibwo umukino uri ushatse wagura tike yawe akakanya iracyari ku 5000 hasigaye ku munsi wejo nibigera ku munsi w'umukino inote azaba amafaranga azaba yabaye inote 70 ubwo rero nahawe wo kugira ngo uzaje kwirebera iyi derby y'umukino wa mbere ukomeye mu Rwanda iningiye sport niho byose bizakurikirana umukino ibiva ku bibuga ama reaction menshi agiye atandukanye niho byose bizabera twebwe tuzagumana turahari rwose.